Halo halo bakunzi ba Mura TV Show, ndabashuje, ndabaramukije, ndabayambiriye yambi yambi. Ndizera yuko mumeze neza mwebwe munkurikira muherereye mu mpande enye z'isi zitandukanye, muherereye mu gihugu cy'u Rwanda, muherereye muri Portugal, muherereye muri Senegal. Ndabizi ubwo abo bantu mvuze ni inshuti nshya nungutse rwose, respect. Nsaba nawe udukurikira uri ahandi hantu watwereka, ntacyo bitwaye. Buriya kwidekarara ko ukunda umuntu ntabwo ari ikosa, nta nubwo ari ikibazo, ahubwo ni umuco mwiza. Buriya nukunda umuntu uzabimubwire, nunamwanga nabwo uzabimubwire, cyangwa se unabyihorere, kubera ko abantu benshi bagira ka kabazo k'uburyarya. Ariko ibyiza cyane nukunda umuntu uzabimubwire, buriya nawe hari imbaraga bimwongerera. Ubwo rero ndabashimiye ko muhisemo gukurikira Humura TV Show. Ndaje ngo tuganire ku kintu nigeze kubaganiriza ku bintu bya karande n'ibiki. Biriya bintu rero mwa bantu mwe, kereka umuntu uri muri Kristo Yesu niwe uba wabaye icyaremwe gishya. Ariko umuntu utari muri Kristo Yesu, umuntu utarakizwa, ni ukuri kose karande ziragushorera, zikaguherekeza, zikaguherekeza uri umukene, zikaguherekeza uri umukire, zikaguherekeza uri umusirimu, zikakugendaho kandi zikagukubita hasi, kubera yuko uba utarikuye, utaritandukanyije n'iyo myuka cyangwa n'izo mbaraga. Rero hari ibintu, impamvu mvuze ibyo ngibyo, hari ama case mbona nari abantu bakoze ibyo bintu nkabona ntibari bakwiye kubikora, ariko nkavuga nti buriya ni za karande zabo, kuko umuntu udasenga, buriya gusenga ni wo musingi wo kubaho neza. Hari imbaraga runaka rwose zatandukanye nawe pe. Rero kudasenga nabyo ni umusingi wo guhora buri munsi urwana intambara ba sogokuruza bawe barwanye wowe utazi, ugahora muri izo ntambara, wisanga ahantu mu bintu bibi mbese bidasobanutse, bigutesha icyubahiro, bigutesha ikuzo, bigutesha agaciro mu muryango wawe, bigutesha agaciro aho wavutse, bidatinya imyaka ufite, bikubahuka mu buryo bwose. Rero ibyo ni imbaraga umuntu atagira ate, atakwikuraho. Ariyo mpamvu njya mbabwira, ngewe ntabwo njya njajinga umuntu bitewe n'uko ameze. Buriya uko umuntu ameze, iyo uzi ubwenge urareba, iyo uri uramutekereza ukareba ikintu cyamuteye ibyo bintu. Ibyo mbivugiye iki? Hari abantu barakekwaho, ntabwo ibyaha birabafata, ntibarabihamwa n'urukiko, ariko barakekwaho kwiba ibibanza bakoresheje ubushukanyi. Ni itangazo RIB yashyize hanze umusibe ejo. Abagabo ubona bari aho ngaho badafite ikibazo, ariko barakekwaho kuba baribye ibibanza bingana n'amafaranga miliyoni 40. Abo bantu nkibaza, ni abanoteri, ni abantu bize amategeko, bazi icyo amategeko avuga ku bintu by'ubutaka cyangwa n'impapuro mpimbano n'ibindi bintu, ni abantu babisobanukiwe neza, ni abantu uko biri kose. Aba bantu tubayeho turutanwa pe, ariko hari umuntu uba ubona mu by'ukuri atagakoze ibintu, nubwo mu isi icyo ufite uno munsi uba wumva nyine hari aho wagera. Ariko nanone hari abantu uba ubona bashoboye kubaho wenda ubuzima butari bwiza cyane bashaka, ariko nanone batabayeho ubuzima bubi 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 munsi wenda y'abandi. Rero mu by'ukuri abo bantu narababonye, narababonye. Si bo gusa, ubwo ni uko ari urugero rushyashya ruje vuba ruhise runzamo. Mbabonye byanteye gutekereza cyane, kwibaza ibintu byinshi cyane. Ndavuga nti ibi bintu byaba ari abadayimoni pe, baba ninjya mvuga abakarani. Rero mu by'ukuri, inshuti zanjye, nunabyara n'umwana, burya nubyara umwana, mu kintu uzajya umwaturaho cya mbere, ujye umwaturaho kumukuraho izo karande zose, izo mbaraga, kuko ntizitinya amashuri, ntizitinya amafaranga ufite, ntizubaha imyaka ufite, ntizubaha iki. Nimba karande ya gereza iwanyu haba yo gufungwa, uzaturire umwana wawe ho amahoro kandi ubimutandukanyeho nawe, umusengere, kubera yuko gusenga nibyo bintu byonyine bishobora kuyikuraho. Nimba papa wawe yarapfuye muri za 90 na kangahe yaribaga, uzamenye isoko, uzamenye ibyo bintu, umenye uti ibi bintu bigenda kuri njyewe cyangwa ku mwana wanjye, aho si bya bindi bituruka hahandi? Hanyuma biguha imbaraga zo kurwanya iyo karande, kandi uyirwanye wivuye inyuma mu izina rya Yesu, kuko karande ni mbi, irakurikirana. Rero nshuti zanjye, reka ne kuvuga byinshi, reka mbasezere. Ibyo bintu mubyiteho kandi mujye mubirwanya, Imana izabana namwe. Nagira ngo mbabwire ngo ndabakunda. Kora subscribe, like and comment. Bye, Imana ibarinde.